Gitare we, wangezeho numva nenda gupfa, urankiza. Ntiwitaye ko gukiranuka kwanjye kwari ntako, urankiza. Wahereye ku bugingo ubanza kumpa agakiza, hanyuma untunguza gukora gukomeye uhereye ku busa, naratangaye Yesu we, oh narumiwe Yesu we. Aka kanya gato mfite ko kuvuga, reka mvuge ikintu kimwe kinkora ku mutima. Byari kumera biti iyo undeka Yesu we. Merci papa, merci papa, merci papa, merci papa. En tout cas, merci mon cher papa. Merci papa, merci papa. Oh, merci papa. Eh, merci papa. En tout cas, merci mon cher papa. Sinjye gusa, sinjye gusa waruhuye umutima, amajwi y'abagushima ni menshi, wowe uri data wa twese mwiza, bavuye mu bise by'amaraso, nubwo Aburahamu atatumenye, nawe Isiraheli atatwemera, wowe uri data wa twese mwiza, byanditswe kera tutarabaho, wowe uri data wa twese mwiza, twavuye mu bise by'amaraso, wowe uri data wa twese mwiza, byanditswe kera tutarabaho. Merci papa, merci papa, oh, merci papa. En tout cas, merci mon cher papa. Oh, warakoze papa. Amen. Warakoze Mana, warakoze, warakoze, merci papa. Ubundi umubyeyi ntacyo utamubwira mu gihe urimo uramushimira. Yesu ni mwiza. Ni indirimbo ivuze iki kuri Christian? Utangiye gucokozanya. Uwo ni jyewe. Uwo ni jyewe. Message yayo yose huzuyemo jyewe. Kubera ko hari igihe hari indirimbo, composition ziba mu buryo nka butatu. Hari composition ishingiye ku muntu, igaruka kuri sentima ziwe, kuri ku buhamya bwiwe, kuri experience z'ubuzima yagiye abona. Hakaba composition iri évangélique cyangwa se nabyita y'ubutumwa bwiza, kuvuga Kristo gusa, kubwira abantu ngo kugira ngo bakomere. Hakaba na composition iri éducative yo kwigisha, kubwiriza, kwigisha, gukomeza abantu, message zitandukanye zigenewe abantu. Iyi rero ni njyewe. Iyi ni njyewe, ni témoignage yanjye yangezeho nenda gupfa, atitaye ko gukiranuka kwanjye kwari ntako. Kandi muri 2025 nakugezeho pe. Ha, wabyihoreye wa mugabo, yahereye ku bugingo abanza kumpa Kumpa agakiza. Agakiza. Aho ni kera, hanyuma agenda ntunguza gukora gutangaje ahereye ku busa. Ahereye ku busa, nta jisi, Narumiwe nta kintu kabisa. twari dufite. Narumiwe pe. Uwo ni jye rero. Ngiki kivuze ni ishimwe ryanjye ryuzuye, ridahagije, ariko nibuze nibwo buryo butoya mbona nacishamo ngo mbwire Yesu ngo merci papa. Imana ishimwe cyane kandi iguhe umugisha ku gihangano cyiza. Gusa ijambo njye nakuyemo nkunda mu ndirimbo ya iriya ndirimbo ni uko wavuze ngo sinjye gusa waruhuye umutima. Nawe urimo. Nanjye ndimo. Rero nahise nisangamo hano, niyo mpamvu nagufashije kuririmba. Urumva ntabimenya si kuririmba. Urabizi cyane, aho nakubwira ngo ucurangire uririmbe uranga. Reka.